Tubahaye ikaze mwese abari kutwumva ku Cyizere TV, mwiyumvemo ikaze. Uyu ni wa mwanya tugiye kurya umutsima utera imbaraga. Haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Tugiye kumva ijambo ry'Imana tuba twabateguriye kuri uyu munsi, kandi muzi neza ko ijambo ry'Imana rijya ryomora imitima ibabaye, ijambo ry'Imana rikiza abarwayi, ijambo ry'Imana rihumuriza abababaye. Uyu rero ni wa mwanya tuba turi kumva ijambo. Imana yacu ni ishimwe. Rero mbere y'uko twumva ijambo, turabanza tugasenga Imana, tukiragiza Imana, kuko mbere na mbere Imana. Rero tugiye kubanza gusenga, ibindi murabyumva nyuma, kumva ijambo ry'Imana, kandi tunabibutsa ko ejo aba ari umunsi wo gusenga. Abafite ibyifuzo bitandukanye mushobora kutwandikira, haba hariho nimero zacu, mukamwabyandika, mukamwabitwandikira kuri message. Imana ibaha umugisha. Uri Data wa twese mwiza, uri Imana ishobora byose, uri Imana ikomeye, urahambaye, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uwiteka Nyiringabo Imana, turagushimye kubw'uburinzi bwawe bwiza, turagushimye kuri Imana itarobanura ku butoni, turagushimye ko wabanye natwe ukaturinda. Ayiwe Data mukunzi mwiza, watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu, nyamara Uwiteka we, ku bwa Satani ntabwo ariko yabyifuzaga. Waturinze kuba imihigo ya Satani, turagushimye, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uwiteka Nyiringabo, uri Imana ikomeye, urahambaye, uri Data wa twese mwiza, uri se w'imfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Watubereye intwari ku rugamba, na n'iyi saha Uwiteka we, twabonye gukomera kwawe, twabonye imbaraga z'amaboko yawe, ntuhabwe icyubahiro. Uyu ni wa mwanya rero tugiye kumva ijambo ryawe. Haleluya! Ijambo ryawe rijya ryomora inguma, ijambo ryawe, haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Uwiteka we, wagize neza mukunzi mwiza, Mana icyubahiro n'ikibi cyawe. Sengeye umwigisha ugiye kutugezaho ijambo ryawe, muteretse mu bise by'amaraso ya Yesu Kirisito, imbaraga zawe ziganze kuri we. Uwiteka Nyiringabo, umushoboze Mwami, natwe duteze amatwi icyo ushaka kutubwira. Haleluya! Kandi uduhe imbaraga zo kukumvira. Niyo mpamvu nawe rero tumusabiye imbaraga n'amavuta mu izina rya Yesu Kirisito, kandi buri wese ugiye kumvira ijambo ahabwe umugisha nawe. Haleluya! Imana yacu nihimbazwe. Mana icyubahiro kibi cyawe. Urakoze Data mukunzi mwiza. Niko dusabiye na kameramani wacu umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana igira neza, icyubahiro ni kibi cyawe, tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu, amen. Njye muri kumva ni Mutuyimana Rachel, nkaba ndi umubyeyi ushima Imana. Ntabwo rero mba ndi njyenyine, mba ndi kumwe na mugenzi wanjye, niwe mugabura w'ijambo ry'Imana uyu munsi. Tugiye kumva rero umutsima yadutekeye, tuzi ko umutsima ari wo udutera imbaraga. Imana ishimwe. Yesu nashimwe. Nahimbazwe Yesu. Umeze neza? Ndashima Imana rwose. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amena. Nawe Nguhaye ikaze rero, ubanze wibwira abari kukumva, nubwo amazina ni yayandi, yego turabizi, ariko hari n'abashyashya baba baje. Yego. Ubwo rero nguhaye ikaze. Murakoze cyane kumpa ikaze Rachel. Yego. Yesu aguhe umugisha. Amena. Okay, amazina yanjye ni yayandi, ni Muhongerwa Grace, ndi umubyeyi ushima Imana, ndi umukristo. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Amen. Rero nanjye mbahaye ikaze ku Cyizere TV, tugiye kumvaho ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo turisangirire hamwe twumve ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Kandi Imana mbakangurira ishimwe. kugira ngo mujye mwumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirarema. Ijambo ry'Imana rirahumanura. Ijambo ry'Imana rirakiza. Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana riribeshaho Rachel. Haleluya. Amen. Ibyo ni ukuri. Wari uzi ko ijambo ry'Imana ribeshaho? Ndabizi cyane. Ijambo ry'Imana ryaranatuzuye ahubwo. Twebwe abari bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu. Haleluya, Imana ishimwe. Imana ihabwe Uzi ko uriho kubw'ijambo? Cyane. Uzi ko uryama ukabyuka kubw'ijambo? Kubera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Ubundi ijambo rya nyiri ijambo. Amena. Sibyo? Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Tujya twumva amagambo, ariko uyu munsi tugiye kumva ijambo rya nyiri ijambo. Amena. Ijambo rikora imirimo n'ibitangaza, ijambo rirema, ijambo rihindura ibyanze guhinduka, ijambo ritanga umunezero. Uzi ko usoma ijambo ry'Imana ufite umubabaro, umutima ukururuka, Amena. ukumva uguwe neza? Haleluya. Kubera iki? Kubera Imana ijambo. ishimwe. Kubera ijambo ry'Imana uba usomye gusa, kurisoma gusa, kubumbura Bibiliya ugahita ubona umurongo, ukumva umurongo uragufashije. Imana Ijambo ishimwe. ry'Imana. Amen. Haleluya. Hari igihe ubamo ukumva uri mu mubabaro, hari igihe ubamo ukumva uri mu majuni, ariko Wagera ku ijambo, iyi ijambo ry'Imana. Ibi aha niho, aha habamo ibintu byose, aha habamo umunezero, aha habamo amahoro, aha habamo gukira, aha habamo gutunga, aha habamo kubyara, aha Imana habamo ishimwe. kubaka, aha habamo ubukire. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro Ijambo n'ukuri. ry'Imana. Haleluya. Ndumva mfashijwe. Uzi ko Haleluya. Uzi ko hari ikintu namaze, uzi ko n'abayobora bayobora kubw'ijambo? Kubw'ijambo. Uzi ko n'abategeka bategeka kubw'ijambo? Ni ukuri. Uzi ko tubyara kubw'ijambo? Kubw'ijambo. Uzi ko twubaka kubw'ijambo? Tukabaho kubw'ijambo. Tukabaho kubw'ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Iba yaravuganye natwe kera. Yego. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana rero nabazaniye. Inshuti bavandimwe muduteze amatwi ku Cyizere TV, reka tubagezeho ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yashyize ku mutima wacu. Haleluya. Amen. Turasoma muri Zaburi 120. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngo ni indirimbo y'amazamuka. Haleluya. Amen. Iyi ni Zaburi, ni indirimbo y'amazamuka. Haleluya. Ijambo ry'Imana, umurongo wa mbere watubwira ngo: "Mu mibabaro yanjye natakiye Uwiteka, aransubiza." Amen. Rashe. Cyane. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye uyu munsi: "Mu mibabaro yanjye natakiye Uwiteka, aransubiza." Imana ishimwe. Mu mubabaro wawe watakiye Uwiteka, arakumva. Mu mibabaro y'abatuye isi mwese murimo kutwumva, abari hafi, abari kure, watakiye Uwiteka, arakumva. Haleluya. Amaze kukumva, aragusubiza. Aragusubiza. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo mu mibabaro yanjye, Imana mu mibabaro ishimwe. yawe muri uyu munsi. Haleluya. Ntabwo nzi ibiguhagarikisha umutima, ntabwo nzi umubabaro ufite, ariko muri iyo mibabaro yose watakiye Uwiteka, arakumva, aragusubiza. Imibabaro iba myinshi. Haleluya. Hari umubabaro wo kurushwa n'uburwayi, uri ku gisasiro igihe kirekire, hari umubabaro w'ubukene, hari umubabaro w'ibyaha. Haleluya. Ariko takira Uwiteka. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Nta muntu Imana itumva. Uko waba uri kose, upfa guca bugufi gusa ukajya imbere y'Imana, Uwiteka arakumva, kandi namara kukumva aragusubiza. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Ibihe nsenga Uwiteka, Ngo bijye bintarura. ngo binyemeze yuko ansubiza." Haleluya. Imana ishimwe. Imana. Iyi Mana yacu irasubiza, ni ukuri. Kandi ni ukuri, mu mibabaro yanjye, si ukuvuga ngo, ntabwo ari ukuvuga ngo ni imibabaro yawe. Imibabaro yose. Yose. Nta Yose. n'umwe Nta n'umwe uvuyemo. uvuyemo. Haleluya. Ushobora kuza ukambwira umubabaro wawe, nkakwereka ko turi kumwe, nkakwereka ko dufatanije, ariko nyamara nta kintu wamarira. Nta kintu ndi bukumarire. Ariko dufite umurengezi wacu. Dufite umuvugizi wacu. Imana Haleluya. ishimwe. Haleluya. Umurengezi wacu ntaho yagiye, arahari. Erega ngo n'amaboko ye ngo ntabwo yaheze ngo ananirwe gukora. Imana ishimwe. Ndetse ngo n'ugutwi kwe ngo ntabwo kwaheze ngo kunanirwe kumva iyo mibabaro yawe. Muri iyi si hari imibabaro myinshi. Irahari myinshi. Haleluya. Cyane. Muri iyi si hari imibabaro myinshi, hari imibabaro y'amadeni, hari hari abafite umubabaro w'urushako, Haleluya. hari abafite umubabaro w'ubupfubyi, ariko iyo mibabaro yose Yesu. Muyikoreze Yesu. Uzi yaravuze ngo: "Munyikoreze amaganya yanyu yose." Kandi arongera avuga ngo: "Yemwe abarushye n'abaremerewe, munsange, ndabaruhura." Ndabaruhura. Urumva rero, imibabaro ni myinshi, ariko hari uwo dufite ushoboye iyo mibabaro. Ntabwo ari umugabo wawe, ntabwo ari umwana wabyaye, Habe. ntabwo ari tante wawe, Nta nubwo ari ntabwo ari murumuna n'amafaranga. wawe, nta nubwo ari amafaranga. Hari abagira amafaranga ariko bakagira ikintu intimba ku mutima, ku mutima. Utabasha gukemuzwa n'ayo mafaranga. Ubundi amafaranga ni ubutunzi, ni meza. Amafaranga araryoha, ariko hari aho agera akaba nta kintu n'iki Nta na kimwe. kintu yakora. Niyo wakwambuka ukajya he, ayo mafaranga hari aho atagera. Imana Agira ishimwe. umupaka, ariko Haleluya. Uwiteka we ntajya agira umupaka, ni ntakumirwa. Iyo ahageze ku kibazo uko cyaba kimeze cyose, aritamura. Imana Uzi iyo ageze ku muntu bagiye gutereza cyamunara? Haleluya! Iyo ageze ku muntu waraye adasinzire, wabuze ibitotsi, atekereza ati: "Inzu yanjye bagiye kuyiteza cyamunara, nadeduwanya, ibintu biri magerwa, nabuze uko imisoro." Ariko iyo ahageze ahita yurura umutima. Hari umuririmbyi ujya unezeza ngo: "Anyurura mbabaye." Ngo akankiza amaganya. Akankiza amaganya. Imana ishimwe. Ariko Imana ireba ikaraba na ya maganya amwe ari mu mutima. Ari mu mutima. Kuko Imana irebera hose icyarimwe. Icyarimwe. Imana Buriya ngo si na ngombwa yuko watura ngo ubivuge yo iba yarangije kubibona mo imbere mu mutima utanavuze. Utanavuze, iyi Mana. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Ni ukuri. Undi murongo ukurikiyeho uratubwira ngo: "Uwiteka, kiza ubugingo bwanjye iminwa ibeshya." Uraryumva iryo jambo? Uwiteka, Uwiteka akiza ubugingo bwawe kandi akize n'iminwa ibeshya. Aleluya! Uwiteka n'ubivuze ngo: "Kiza ubugingo bwacu." Haleluya! Ukize ubugingo bw'abantu bazakubona, ukize ubugingo bw'ibiremwa byawe wiremeye, Imana ishimwe. ibibumbano by'intoki Ni ukuri. zawe. Haleluya! Ubugingo Kuko ubugingo nibwo bwa mbere. bwa mbere. Ubugingo ngo nibwo buzabona Imana. Haleluya! Amena. Kuko hari n'ijambo ryambwiye neza ngo ubugingo burindwe kuruta ibindi byose kurindwa. Haryo buriya bari babwiye umukozi w'Imana niyo Muri yo. Cya gihe byari ibintu byose byari bimushizeho, niba mbyibuka neza. Umwuka Wera azajya arushaho kudusobanurira cyane ko twe tutasobanura nk'uko bikwiriye. Ariko ngo yari ari mu bigeragezo, ari mu bibazo, ibintu byose byaramushizeho, amatungo yaramushizeho, Yose. n'abana baramushizeho. Ubwo Uribuka ko icyo gihe Imana yabwiye Satani ngo: "Ibintu bye byose ndabiguhaye, ariko ariko urinde ubugingo, ubugingo ntubukoreho, ndabukubujije." Ntubukoreho. Urumva rero ko ubugingo bwacu burindwa, ubugingo burakomeye. Burakomeye. Haleluya. Cyane. Rero Imana irinde ubugingo bw'abantu bose barimo kutwumva kuko Imana ishimwe. Haleluya. Ni ukuri. Imana ishimwe. Ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe, kuko ubugingo burakomeye, kuko nibwo buzabona Imana. Haleluya. Amena. Haleluya. Imana ishimwe. Noneho kandi hari akandi kantu rero kagiye gukurikira, akandi gace kari hepfo yaho. Haleluya. Iyi zaburi ijya inezeza. Ni ukuvuga ngo tujye dusoma iyi Bibiliya, uyu murongo, nubwo tuba dusomyemo umurongo, ariko yemwe bantu mube mudukurikiye, mujye mwitonda, mujye mufata umwanya musome ijambo ry'Imana. Mujye musoma iki gice, muzajya mukuramo ibibafasha Amen. muri uru rugendo, muri ibihe turimo, muri ibihe bikomeye, muri ibihe abantu babuze uko bagenza. Ariko ijambo ry'Imana rirarema. Hallelujah. Rijya ryurura imitima. Imana Haleluya! ishimwe. Rikatwereka inzira dukwiriye gucamo muri ibi bihe bikomeye. Haleluya! Amen. Amen. Ngo n'ururimi ruriganya. Ruriganya. Urakumva ako kantu? Ngo n'ururimi ruriganya. Kuriganya byabaye byinshi. Ariko kubera icyo urwo rurimi rurimo kuza, ni nk'inshuro ya kangahe ruje hano? Rugiye rugaruka. Rugiye rugaruka kuko, ariko burya n'Umunyarwanda avuze neza ngo nta kabura imvano. Haleluya! Ngo n'ururimi ruriganya. Uzi ko umwigisha Nkwakuzi yigeze kutubwira ku rurimi? Atubwira ko ururimi rwica kandi rugakiza. Ururimi. Ururimi. Ariko nanjye naje gusanga neza neza, nanjye ngenzuye imyaka maze hano ku isi, naje gusanga ururimi rurica kandi rurakiza. Uzi neza rashe? Ndakumva. Uzi ko wubatse abantu batabishaka? Batabishaka. Uzi ko ubana n'uwo mwashakanye babona mutaberanye? Cyane. Urwo ni ururimi. Ni ururimi. Uzi ko ubyara, ukabyara abatabishaka? Batabishaka. Aratwise se, azamubyara, azamufasha hasi. Urwo ni ururimi. Bagashaka kukuriganya. Uzi ariko ko buriya bajya bariganya umwana, cyangwa nawe ubwawe bakakuriganya. Wari ubuze impfu uba wasimbutse. Ni nyinshi. Urwo ni Erega buriya ururimi. ngo Imana itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Uzi ko ugera ni urugero, ugera mu muryango bakavuga bati: "Ubundi uriya." Ubundi basa ni baratina batoya, ntibajya babura. Ntabwo bajya babura. Ntabwo babura. Urumva, ahubwo ubundi uriya ubona muberanye, ubona muberanye, arashatse ariko ntazabyara. Urwo ni ururimi. Ni ururimi. Rero ururimi rurica kandi rugakiza. Haleluya. Amena. Haleluya. Ururimi, baravuga ngo ntuzabyara, ugatwita, ukabyara. Wese wari uzi n'ibindi? Ndakumva. Ururimi ni ahantu rutagera. Uzi ko ururimi rugera no ku mukoresha no ku mukozi? Cyane ariko. Ugasanga umukozi asanze umukoresha ati: "Mbese uzi n'ibindi? Uzi kanaka? Uzi ibyiwe? Ah, uzi rero ngo arimo arakora." Ubwo Kandi ni urebye ururimi. nibyo bisigaye biriho Nibyo muri iki gihe. Barangiza ntibiteye kabiri, ejo bakaba bagusezereye. Kubera ururimi. Kubera ururimi. Ururimi rukakwirukanisha. Urabyara, wamara kubyara bati: "Ubundi bariya bana afite isoko azabashyiramo, azabacuruzamo?" Urwo ni ururimi. Ni ururimi. Waba utabyaye bati: "Uyu muntu wazanye uje guca umuryango, Guca umuryango. ubundi bimeze gute? Wari wayobye?" Urwo ni ururimi. Haleluya. Imana iturengere, ni ukuri. Bati: "Ubundi urinze uzana uriya muntu w'imyaka ingana kuriya, wabuze abo muri kumwe mu rugero rumwe?" Urwo ni ururimi. Ururimi. Ururimi rurica kandi Kandi rukanakiza. Haleluya. Niyo mpamvu dukwiriye muri iyi minsi ya none gusaba Imana kugira ngo duhinduke. Haleluya. Duhinduke mu buryo bwose. Uzi ko ndakwanga itagivamo ndagukunze? Ntabwo bishoboka. Burya umuntu nakubwira ati: "Ndakwanga," Ndakwanga, ubwo nushaka uzavuga uti: "Kabisa." Uzahita umusezerera. Uzahita ushyiramo akadomo, uzavuga uti: Ntabwo turi kumwe." Ubwo ni ururimi. Ururimi rurica kandi rurakiza. Rero niyo mpamvu mbwiye abantu badukurikiye ku Cyizere TV, nshuti bavandimwe bamukurikiranye ijambo ry'Imana ku Cyizere TV, tujye dukunda gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rirakiza, kuko ijambo ry'Imana niwo muyoboro mwiza. Imana ishimwe. Haleluya. Utugeza ku Mana. Ngo ni nawo muhuza mwiza. Ubundi ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ushobora guhura n'umuhanuzi akaguhanurira, haleluya, ariko ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye. Butavangiye. Haleluya. Amen. Ndabakangurira rero kugira ngo tujye dufatira hamwe, dusome ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana idushakaho. Niwe muyobozi mwiza. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe, Imana itweze. Tweze no. Imana itubabarire ku gato no ku kanini. Amen. Kandi tujye tumenya uko tuvuga, tujye tumenya uko tugenda, tujye tumenya uko twitwara. Ururimi, eh? Imana itweze. Ururimi, umuntu ashobora kukuza agaturuka ikantarange, wicariye hano, ukajya kumva kuri telefoni bahamagaye yenda nk'umugabo wawe, baramubwira ati: "Uzi n'ibindi? Uzi kanaka? Uzi ibintu barimo?" Nawe uraho uricaye. Eh? Uzi ko abantu bakora divorce kubera ururimi? Bakaba bararutwitse nyine. Bakarutwika rugashya da. Urwo ni ururimi. Ntabwo byoroshye. Ariko Imana Imana yacu, twese. Imana itubabarire. Itubabarire. Imana itubabarire, tugarukiraho. Tugarukiraho. Dushake ibyo Umwami ashima kandi ashaka. Amen. Hari ibintu byinshi adushakaho. Iradushakaho ko dukiranuka ku gato no ku kanini, tukagendera mu nzira Imana ishaka. Imana ishimwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana yera kandi ikiranuka muri byose, Imana itubereye maso, mujyanama mwiza, murengezi w'ubugingo bwacu, turagushimiye aya masaha nk'aya ngaya kubw'ijambo ryiza ry'Imana ritugezeho, risohoreye mu matwi yacu. Turagushimiye, Uwiteka Nyiringabo Imana, ko uba udushoboje. Twebwe nk'abana b'abantu ntabwo twamenya ibikwiriye, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana, kuko uzi ibidukwiriye mu gihe gikwiriye, mu gihe gisa nk'iki ngiki. Niyo mpamvu, Nyakubahwa Imana, tukwingize kugira ngo wururuke. Nyakubahwa Imana, Umwuka Wera w'Imana yururukire muri iyi mitima iteze amatwi ijambo ry'Imana. Haleluya! Amen. Umwuka Wera w'Imana riherekeze mu izina rya Yesu, arisobanure cyane ko twe tutamenya gusobanura, ariko Umwuka Wera ngo yaje arasobanura. Haleluya! Arasobanura ibintu bigasobanuka mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze rero, mukunzi mwiza, sobanura ibidasobanutse, kandi iri jambo rikora icyo waritumye mu izina rya Yesu Kirisito, kandi urusheho kweza rwose iyi mitima yumvise iri jambo ry'Imana, uyihe guhindukira mu izina rya Yesu, uyihe gukizwa ku gato no ku kanini mu izina rya Yesu Kirisito. Kandi dusaba umugisha na kameramani wacu, muhe umugisha Kirisito, kuko Nyakubahwa Imana bayitanze kugira ngo amajwi ndetse n'amashusho bigaragare neza mu izina rya Yesu Kirisito. Ngaho komeza kubana natwe, komeza kutugirira neza, komeza kuturengera mu buryo bwose. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kirisito, amen.